Hello everyone, nuko mmeze neza nange meze neza nuko bigaragara abo bitameze neza rero mu kwizera biraza kugenda neza. Nimba uri mushya sana nagusaba kongera kanda subscribe cyangwa sabone mu gifaransa ukibuka no gukana kuri kakazagera kumukara kugira ngo ujye ubona notification cyangwa se notification yuko twa prodinze video cyashya. Nuko donatira benshi akabanze ku izina rya Tadien. So tugiye kureba cyangwa se tugiye kureba utuntu tumwe na tumwe. Ni wari wizera umuntu hahandi umubwira amabanga yawe yose cyangwa se ukamufungukira ugenda hari nk'ibintu bikomeye biwanze kubwira abantu wowe ukamwizera cyane akakuvamo yandi za your best friend wawe akakuvamo akabwira inshuti n'inshuti. Ariko before yuko tugera aho ngaho buriya kugira ngo ubwire umushuti wawe ikintu ya wizera yuko cyangwa se jyumenya yuko nawe afite undi mushuti abwira nkuko nawe umubwira umushuti wawe afite undi inshuti nawe kagira inshuti ushobora kuza ukamubwira nawe akaza kugira inshuti abiganirizaho ugasanga bya bintu byawe byari nk'amabanga biragiye ariko nawe babwira amabanga ukajya kuyavuga jyumenya yuko nawe ntago uvuga umuntu acecetse. Hari umuntu wambwiye ngo gobora rero ngo nujye ubona ngo abantu bakuvuze ngo nukagire ngo niwe bavuze gusa ngahubwo ngo muravuga mukabwira n'ibyanyu mugashiduka mwivanemo. Rero nimba hari umuntu wakuvuze ntuzamurakarire yego nawe nago ibyo bintu yakoze ari byiza ariko niba uri wa muntu uri umuntu ugira ukajya hano ukagira ngo uri kubibwira umuntu yenda ikaza yenda urugero ukabimbwira ukajya hari aho ukabimbwira ntuzagire ngo ngenza gufata nk'umuntu ufatika njye ko kanya ngo mba nari gucishijemo na kintu nange nakubwira usibye yuko kuvuga amabanga yawe rwose nusha kuryoheza umutima wawe uyagane. Nimba ufite ababyeyi bawe yuba ubu ubiganiriza nimba ufite umuntu wa hafi umufaniye imirie wawe wizera ubona nawe utakuvamo uba ari ubibwira ariko kubibwira ngo inshuti yawe inshuti nayo igira undi mushuti kandi noneho utekereze wavuze ugize ibyago wa nshuti yawe wavuze wavuyemo ukongera ukayisaba serivisi runaka urumva yayigukorera usibye ko harimo abantu bagira umutima mwiza yayigukorera ati yirengagije cya kintu kibi wamukore. Ariko rero nimujye munavuga ikintu ubona kitagushamo umuntu hari umuntu ushobora kujya hariya agasebya umuntu yenda abakobwa nibo nabwo mu cyaro niho biba cyane ako no mu mujyi naho bira ugasanga umukobwa nimba ari kumwe n'umuhungu agasanga bavuze n'ibintu bitabaye ya twababonye bimeze gutya na gutya kandi ni waruhari mu by'ukuri ibyo bintu biri kuvugwa n'uzi kijya mbere na heye ugusubwo nk'ubwo uba wirushyiriza iki koko. Rero nawe nujya kuvuga jya umenya yuko nawe hari abandi bari kuvuga ntabwo wigeze uvuga ngo baceceke. So rero mujye murinda iminwa yanyu kugira ngo ibisohokamo bibe ari bizima. Rero nk'uko nari maze kubivuga ni byiza cyane ko ibintu biva mu kanwa kawe wabanje kubitekerezaho nk'uko twabyumvise hano henshi abantu benshi bivuga kubanza ugakaraga byibura ururimi rwawe inshuro zimeze mu kanwa kugira ngo ikintu kikuvamo kiba ari ikintu gifatika kizima kandi noneho ushaka kuvuga ikintu wivugira ariko nyamara uwo ukivuzeho kikamwangiriza ubuzima bwe bwose ugasanga umuvuzeho nk'ikintu gishobora kuba umuntu yenda wari umufiteho ikintu cyiza yamufasha cyangwa se bafatanya gukora ugasanga mutakarije icyizere kuri rwa rwego ubuzima bwe ubu burangije. Ariko nanone mwabonwe mwumva amagambo ku bandi bantu nimukizera ibyo babwira ahubwo namwe muzajye mugira uruhare rwo kuba mwamenya uwo muntu uwo ari we wanyawe apana kumva ngo amvuze ubungo n'ubundi ngo nikirara ngo nibiki ngo ni umuntu udafatika utagira ibi n'ibindi ntawe uzabanze ushake amakuru kuri we nubwo nabyo bigoranye ariko ba bantu baca intege nukumve umuntu uvuga ikintu kibi ku muntu gusa namu ese wundi we babibwira nawe ukabyakira ni gute wumva ko umuntu imyaka yose amaze kuri rose nta kintu kizima arako wiha ikintu kibi akoze yenda yanagwiriwe cyangwa se bari kumuvugaho ngo ubare icyo uha agaciro duteshe agaciro ibindi bintu yaba yarakoze kuko batabikubwiye ku kanya ukumva ko umuntu ari umugome. Ni umuntu ni umugome kuri rwa rwego nawe abantu bamuvuga kuko
nawe ukabyakira ukabyemera, ahubwo nyine banza umenye uwo ari we kandi ujye umenya yuko n'amashyarabaho ashobora kuba ari amasari akenshi. Noneho si ku bakobwa noneho bagira udushyari utamenye naho tuva, utamenye ubwoko bwatwe ngo kuko bagukunda ibiki ngo kuko wambara ukaberwa ngo kuko uri mwiza ariko mana. Abakobwa sinzi ukuntu baba batekereza, ugasanga arimo aratekereza utuntu twa hafi aho ubwiza ibiki baramukunda, ugasanga nta kintu na kimwe kiri afite ku cyahazaza ngo yakora, ugasanga arimo arirebera utuntu twaho hafi aho ngaho. Namwe mutekereze kabiri, mukore ibintu bifatika, mwumve ibintu bifatika, ibyo bitabahaye agaciro mureke kubitamo umwanya. Kandi nimba ukunda umuntu, umukunde nkawe, umukunde kandi uzi neza ko ari umuntu yakosa, kandi umuntu yakosheje aba yanacyahwa kugira ngo yongere asubire mu murongo umwifuzamo, cyangwa se yongere asubire mu murongo yakagombye kuba ariwe. Niba uri muri ya nshuti ishobora kuzika kuvuga ibintu bibi ku muntu wundi, ntabwo ari byiza. Ahubwo ba ya nshuti ugomba kudefanda, ugomba kubwira ibintu byawe mu buryo bwiza, noneho akanagukosora. Basi bw'inshuti ku buryo ushobora kugenda ukayidefanda mu mafuti, ariko mwamwiherereye ukayi kosora ukamubwira ati ubyo gutya na gutya wakagombye kuba wabigenjeje gutya, ariko bijya kumutaranga uwerekana ububibwa. Ahubwo ba wowe umudefande, nubwo yenda yakoze amakosa, nubwo yenda byagenze gutya na gutya, ariko wemufatirane n'abantu ngo uko byagenze gutya. Kose ubaye uri inshuti udashaka kurwanirira umuntu, udashaka kudino, ereka umuntu ko uri inshuti nawe, kandi ubwo bushuti bwanyu uba ari wowe ubushyiramo imbaraga, kandi noneho wirinde ibintu bya hato na hato, kumva ibintu by'amabwirebwire. So rero hari kimwe cyangwa bibiri dukuye muri ino video, hacyafasha inshuti zacu cyangwa se inshuti za aho ziherereye hari hose, izitubwira ko dukunda haso ngaho muri comment section. Turaza gushyiramo link muzakurikirana nyuma y'ino video cyangwa se nyuma y'iki kiganiro, kugira ngo wumve n'ibindi bizakurikiraho. Rero kugira ngo tugire umuryango munini ufatika, ni byiza ko udusupportinga hakiri kare kugira ngo umuryango wacu waguke nka Donna TV Show. So nimba umusesano ntiwibagirwe kugenda ugende usize ukande subscribe. See you, tuzabonana muri video y'ubutaha.